Burkina Faso ifunguye amarembo ku bafatanyabikorwa bose b'inyangamugayo bubaha ubusugire, ubwisanzure n'icyubahiro byacu. Ariko kandi Burkina Faso ntizigera yemerera igihugu cyose cy'ikinyembaraga kuyitegeka gukora ibyo gishaka. Camarades combattants pour la liberté, la souveraineté et l'indépendance réelle, bonsoir. Bagenzi duharanira ubwisanzure, ubusugire n'ubwigenge nyakuri, ndabasuhuje. Mu gihe twinjira mu marembo ya 2026, ni ishema kuri njye kongera kubagezaho ijambo no kubagezaho isesengura ryimbitse ry'ibyaranze umwaka wa 2025 ndetse n'ibiteganyijwe 2026. Mbere ya byose mureke nshimira Imana ku migisha yose yaduhaye umwaka wa 2025. Mumeje gusenga ngo umwaka wa 2026 uzabe mwiza kurusha 2025. Mureke kandi ntanga icyubahiro cyihariye ku ngabo zacu z'intwaro zirwana ku murongo w'imbere w'urugamba, abo ni ingabo z'igihugu, abakorerabushake bo kurinda igihugu VDP, n'inzego zishinzwe umutekano imbere mu gihugu bakora amanywa n'ijoro kugira ngo igihugu cyacu gikomeze guhagarara cyemye. Nsenga nsabira kuruhukira mu mahoro roho z'abaguye muri uru rugamba rwo kurwanya ubugome n'ubunyamaswa, kandi ndifuriza gukira vuba bafite ibikomere byaba byo ku mubiri cyangwa mu mutwe byatewe n'iyi ntambara. Umwaka wa 2025 waranzwe no gutangiza imishinga myinshi. Reka ntangire ku rwego rw'ingabo n'umutekano. Hashyizweho imbaraga nyinshi mu kwakira no gushyira mu mirimo abakozi bashya mu nzego zitandukanye z'ingabo. Hatangijwe kandi amahugurwa atandukanye akorerwa imbere mu ngabo zacu ubwazo, bituma haboneka imitwe myinshi yihariye ikora akazi gafatika ku rugamba. Ku bijyanye n'ibikoresho, umwaka wa 2025 wasize tumaze kuzana ibikoresho byinshi biremereye ndetse n'ibikoresho by'ingenzi cyane tutashatse kugaragaza ku mugaragaro ku bushake bwacu. Iyi gahunda izakomeza kandi kongerera ubushobozi ingabo mu mibare no mu bushobozi bizakomeza muri 2026. Intambara izakomeza gukara kandi ingabo zacu zizakomeza kwiyubaka no gukomera. Hakozwe ibikorwa byinshi by'igisirikare ku rugamba. By'umwihariko turashima igikorwa cy'ubutwari cyatangijwe mu mezi abiri ashize kizwi ku izina rya Operation Almazga, risobanura mu gifaransa Mer de Glace, urukuta rw'urubura. Iki gikorwa cy'ubutwari cyatumye ingabo zacu zinjira mu birindiro by'umwanzi, ahantu byari bimaze imyaka 5 cyangwa 6 byizerwa ko hatagerwa. Imitwe y'ingabo zacu yarahageze, irahafata kandi yisubiza utwo duce. Ibi bikorwa byatumye twisubiza imidugudu myinshi cyane mu turere twa Nakambe na Nape, hafi y'urugomero rwa Komyanga, gukomeza na Mungu mu gace ka Guru, unyuze muri Zegani ugakomeza muri Kuruperogo, kimwe n'akarere ka Namusiguya ahakikije Jibo, ndetse n'umurongo wose uhuza Jibo na Titao. Bikozwe mu buryo bw'ubutwari bukomeye, ibi bikorwa byahonyoye umwanzi aho ingabo zacu zanyuraga hose, kandi kuva icyo gihe ingabo zacu zahubatse ibirindiro zikomeza gutera imbere buhoro buhoro ariko bidasubira inyuma. Ibikorwa bizakomeza kugeza aho imipaka y'igihugu cyacu igarukira hose, mu rwego rwo gutsinda burundu iterabwoba ribangamira amahoro n'ituze by'Abanyaburkina Faso. Ingabo zizakomeza kongera ubushobozi kimwe n'ingabo z'umutekano w'imbere mu gihugu. Hazanabona ivugurura rituma VDP, Volunteers for Defense of Homeland, abakorerabushake bo kurinda igihugu bashobora kwigira imbere kurushaho, bakazabasha gushyigikira neza izindi ngabo. Ku bw'amahirwe make, iki kibazo cy'intambara cyateje ihungabana ry'abaturage bamwe babaye impunzi z'imbere mu gihugu bagitegereje gusubira mu midugudu yabo. Mu gihe ibikorwa byo kwisubiza uduce bikomeje, mu mwaka wa 2025 hashyizweho ingamba nyinshi z'ubutabazi. Hubatswe amacumbi y'abaturage bimuwe, hanashyirwa imbaraga mu gusubiza abaturage mu byabo hifashishijwe kubaka amashuri, gucukura amariba, gutunganya ubutaka bwo guhinga n'izindi ngamba zibafasha kuba mu cyubahiro mu gihe basubiye mu midugudu yabo. Tuzakomereza muri iyi nzira kuko tudashaka ko abaturage basubira mu byabo bakomeza kubaho mu buzima bwo gutegereza inkunga. Turashaka ko bagira uruhare, bagatanga umusaruro kandi bakabaho mu cyubahiro. Niyo mpamvu Minisiteri y'Ibikorwa by'Ubutabazi ikorana bya hafi n'izindi minisiteri mu gufasha impunzi z'imbere mu gihugu igihe cyose zisubiye mu byabo, kugira ngo zibone aho gutura n'ibikoresho byo gukora no kwibeshaho mu midugudu yabo. Iyi gahunda izakomeza kuko aho mvugira ubu, imidugudu myinshi dukomeje kuyisubiza. Umuturage wese usubira mu mudugudu we agomba kubona uburyo bwo gukora no kwihaza mu biribwa.
mu rwego rw'ubuzima hashyizweho imbaraga zikomeye. Hari ukubaka amavuriro yo ku rwego rw'imijyi yatangiye gukora mu mwaka wa 2025 kandi iki gikorwa kizakomeza. Hari amwe ageze ku musozo w'imirimo mu gihe andi agitangira kubakwa. Kuyashyiramo ibikoresho bizazamura cyane ireme rya serivisi z'ubuvuzi zigezwa ku baturage bacu. Ku mavuriro yari asanzwe ahari, ubushobozi bwa tekinike bwongerewe imbaraga cyane cyane ku byerekeye laboratwari n'ibikoresho bigezweho n'isuzuma ry'indwara. Izi mpinduka zikomeje kugirira akamaro abaturage bacu ndetse n'abaturuka mu bihugu duturanye, kuko umubare w'abarwayi baturuka mu bihugu bihana imbibi na Burkina Faso wiyongereye cyane muri 2025, ahanini bitewe na politiki yacu yo kugabanya ikiguzi cya serivisi z'ubuvuzi. Tuzakomeza iyi politiki muri 2026, harimo no gushyira ibuye fatizo ku mavuriro mashya 9 azubakwa hakurikijwe urugero rw'ikigo nderabuzima cya Pala. Ibi bikorwa remezo byose bizatangira kubakwa muri 2026. Mu rwego rw'uburezi hatangijwe imishinga minini myinshi, cyane cyane ijyanye no guhindura no kuvugurura inyubako z'amashuri. Inyubako nshya zizajya zubakwa mu buryo bugeretse. 2026 uzaba umwaka wo gutangira gushyira mu bikorwa ku rwego rw'igihugu hose ubu bwoko bushya bw'imyubakire. Nk'uko mubizi, turi mu mpinduka zigamije kugabanya ibijyanye n'uburezi rusange, tugashyira imbere uburezi bwa tekinike n'ubw'imyuga. Iyi mpinduka yaratangiye. Hazubakwa amashuri yisumbuye ya tekinike n'ay'imyuga menshi, kandi azashyirwamo ibikoresho bihagije kugira ngo ahuze n'ibikenewe mu iterambere ry'igihugu cyacu. Ku bijyanye n'amashuri makuru n'abanyeshuri, hazashingwa ibigo bya kaminuza byinshi muri 2026. Imirimo yo kubaka inzu nini z'amashuri, amphitheatre n'inyubako z'amasomo yaratangiye. Zimwe ziri hafi kurangira, izindi zikazuzura muri 2026. Tuzakomeza iyi gahunda kugira ngo kaminuza zose n'ibigo bya kaminuza bitanga uburyo bwiza kandi bwiyubashye bwo kwiga. Ivugurura mu by'ikoranabuhanga rya interinete n'amasomo atangwa mu buryo bwa murandasi rizakomeza. Twaguze seriveri nyinshi zagenewe kaminuza gusa zituma abanyeshuri babona amasomo yo kuri interinete. Iyi gahunda izakomeza, laboratwari zizongerwa imbaraga, kandi abanyeshuri bazahabwa umwanya wo kwiga atari amasomo ya teori gusa, ahubwo banahabwa amahugurwa ngiro yo gushyira mu bikorwa ibyo biga. Bikazatuma uburezi buhoro buhoro buva ku kwigisha amasomo gusa bukajya ku kwigisha gukora no gutanga umusaruro ufitiye abaturage akamaro. Mu rwego rw'ibikorwa remezo hashyizweho imbaraga zikomeye mu mwaka wa 2025. Nk'uko mubizi, uturere tune twashyiriweho amatsinda yihariye yo kubaka imihanda. Hatanzwe kandi ibikoresho bishya byo gucukura no gushyiramo kaburimbo. 2026 Imana ibishatse, utundi turere tune tuzashyirwamo ayo matsinda yo kubaka imihanda mu ntangiriro z'umwaka. Ibi bizaba intangiriro nyayo yo gutangira imirimo yo kubaka imihanda y'igihugu n'iy'uturere, hiyongeraho n'indi mihanda minini highways iteganyijwe. Turashaka kugenda ku muvuduko uhamye, bisaba ko uturere twose tubanza gushyirwamo ibikoresho bihagije mbere yo kwagura ibikorwa ku rugero runini, nk'uko byagaragajwe n'itangizwa ry'imirimo yo kubaka imihanda minini highways. Twafashe icyemezo cyo guhindura uburyo bwacu bwo gutunganya imijyi. Leta niyo izajya ifata inshingano zo kubaka imijyi yacu. Ubu ni ngombwa kubaka imijyi mu buryo bunoze, kuko ibibazo by'isuku duhura nabyo biterwa no kutagira ibishushanyo mbonera by'imyubakire y'imijyi. Inzu zihari ubu ziratatanye. Twahisemo kubaka inzu zigeretse. Umwaka wa 2026 uzatangirana n'imishinga minini yo kuvugurura imijyi igamije kwegeranya abaturage, gukoresha neza ubutaka no guteza imbere isuku kugira ngo abaturage bacu babe mu buzima bwiza mu buryo bwiyubashye mu mijyi itunganyije neza. Mu rwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, 2025 yaranzwe n'udushya twinshi. Intego yacu yari kwisubiza uburenganzira busesuye ku mutungo kamere wacu. Ibi byatumye leta yigarurira bimwe mu birombe, haba mu kubigura n'abafatanyabikorwa cyangwa se mu kwinjira mu bucukuzi bwifashisha imashini hifashishijwe ishingwa rya Sopamibe. Byongeye kandi kohereza zahabu mu mahanga mu buryo butagenzuwe neza byaragabanutse cyane binyuze mu ishingwa rya kompanyi Sonaspe yafashije kubigenzura neza.
tant sur l'orpaillage traditionnel que sur l'exploitation industrielle donc de nos ressources minières. Le secteur de l'énergie urwego rw'ingufu narwo ruzanyura mu mpinduka zikomeye mu mwaka wa 2026 binyuze mu gutangiza gahunda zigamije amazi n'ingufu. Iyi gahunda ikaba igamije gutuma abaturage bose aho bari hose babona amazi meza n'amashanyarazi kugira ngo babashe gukora imirimo yabo ya buri munsi. d'eau potable partout où elles sont et également de bénéficier de l'électricité pour pouvoir vaquer à leurs occupations. Dans ce sens, nous avons entamé muri uru rwego imishinga myinshi yaratangijwe mu mwaka wa 2025 ikaba igamije kongera umusaruro w'ingufu mu kugera ku bwigenge bw'ingufu, bityo tugabanye kwishingikiriza ku gutumiza ingufu hanze y'igihugu. Chers frères et sœurs, chers parents, Bavandimwe babyeyi, 2025 yabaye umwaka mwiza mu buhinzi n'ubworozi. Twashyiriyeho Minisiteri y'Ubuhinzi intego zisobanutse kandi ku bw'ineza y'Imana imvura yabaye nziza. et nous avons dépassé les objectifs pour plusieurs. Twarenze ku ntego mu bihingwa bimwe, izindi tuzesa neza. Autosuffisance alimentaire. Kwihaza mu biribwa bikaba urugamba rwa buri munsi kuri twe. Twabigezeho 2025. Atteindre l'autosuffisance alimentaire au cours de l'année 2025. Nous allons poursuivre les efforts. Tuzakomeza imbaraga mu buhinzi, cyane cyane binyuze mu kugura imashini zo gusarura, gutanga serivisi zo guhinga ku buntu cyangwa ku giciro gito cyane, kugabanya ikiguzi cy'inyongeramusaruro z'ubuhinzi no gutanga imbuto nziza zatoranyijwe zakozwe n'abashakashatsi bacu. En leur fournissant des semences de qualité produites par nos chercheurs. Beaucoup de terres sont en train d'être récupérées. Ubutaka bwinshi buri kugaruzwa n'ingabo zacu zirwana. Nous allons rapidement Guhera mu ntangiriro z'umwaka tuzihutira gutunganya ubu butaka kugira ngo abaturage babusubiramo babubyaze umusaruro mu mahoro, bongere umusaruro wabo. de façon sereine leurs terres et accroître nos productions. Muri icyo gihe kandi turashishikariza abantu bose bakora mu bijyanye no gutunganya umusaruro, Transformation. yaba abakora ku rwego ruto cyangwa ku rwego runini, gukomeza imbaraga zabo. Les efforts et tous ceux qui comptent venir dans ce secteur. Abifuza kwinjira muri uru rwego bagomba kubikora vuba kuko umusaruro uzakomeza kwiyongera. Aussi créer Twashyizeho kandi ikigo cy'igihugu gishinzwe ingomero z'ubuhinzi kigamije ko buri mudugudu ugira ikigega cy'amazi. ainsi Ibi bizafasha guhinga atari inshuro imwe mu mwaka gusa, saison. ahubwo byitezwe ko byagera ku bihe bibiri byo guhinga cyangwa se bitatu mu mwaka. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ingomero z'ubuhinzi kiragenda gifata indi ntera, kandi twizeye ko buri mudugudu uzagira ikigega cy'amazi kizafasha urubyiruko kubona imibereho mu buhinzi cyangwa se mu bworozi. Leur métier d'élevage. Beaucoup de vaccinations ont eu lieu au cours de l'année 2020. Muri 2025 Pour la plupart gratuites. habaye ubukangurambaga bwinshi bwo gukingira amatungo ahanini ku buntu, cyane cyane inka n'ihene. Millions de têtes de volailles, de bovins, de caprins. La pisciculture est en train de monter en puissance. Ubworozi bw'amafi nabwo buri gutera imbere binyuze mu gushyira udusanduku twororerwamo amafi dushyirwa ku mazi y'ibidamu byacu. Bikaba byaratumye umusaruro w'amafi yongera cyane muri Burkina Faso. Et nous espérons que 2026 puisse être Twizeye ko umwaka wa 2026 uzaba umwaka tuzaba dufite ibikoresho bihagije bizadufasha kwihaza mu mafi yo mu mazi meza no kugabanya cyane ayatumizwaga hanze. de poissons d'eau douce au Burkina Faso. Les efforts vont se poursuivre également. Imbaraga zizakomeza mu rwego rw'ubworozi binyuze mu guteza imbere uburyo bwo kororera amatungo mu biraro, guhinga ibihingwa bigenewe amatungo Donc de culture fourragère. Et no également gukora ibiryo by'amatungo bifite ireme ryiza, bikozwe kandi bikagenzurwa n'abashakashatsi bacu. seront produits et contrôlés par nos chercheurs. Tout cela contribue donc à atteindre l'autosuffisance alimentaire. Ibi byose bigira uruhare mu kugenzura no kwihaza mu biribwa Transformation de nos matières ndetse no gutunganya umusaruro wacu w'ibanze tugamije kohereza mu bihugu byifuza kugura ibikorerwa muri Burkina Faso. au Burkina Faso. Camarades, dans le domaine de l'économie, Bagenzi banjye, mu rwego rw'ubukungu 2025 a été une année prolifique. umwaka wa 2025 wabaye mwiza cyane muri Burkina Faso. Économie sans Ku métropole. rwego rw'ubukungu rusange macroeconomic, ubukungu bwacu bumeze neza cyane. Nous faisons le test d'aller sur Ibi le marché bigaragarira mu gihe tujya ku isoko ry'imari ryo mu karere gushaka inguzanyo, au-delà, aho buri gihe turenze ibyo twari twiteze. ce qui prouve la Ibi bigaragaza icyizere abashoramari n'abaterankunga bamwe bo muri Afurika bagirira Burkina Faso. économique et de certains bailleurs africains au Burkina Faso. Nous allons poursuivre les efforts. Tuzakomeza imbaraga mu byerekeye imisoro, gasutamo ndetse cyane cyane dukoresha ikoranabuhanga mu rwego rwo kugabanya uburiganya mu bukungu bwacu. Fraude au niveau donc de notre économie. C'est dans ce sens qu'à partir de janvier, Muri urwo rwego guhera muri Mutarama normalement, la facture électronique hazatangizwa uburyo bw'inyemezabuguzi z'ikoranabuhanga zemewe ku mugaragaro buzafasha ko ibikorwa by'ubucuruzi bikorwa nta ruswa. et cela permettra donc encore d'accroître les recettes Ibi bizongera umusaruro w'imari ya leta kandi biteza imbere ubucuruzi bwiza bugirira abaturage akamaro. de nos populations. Tuzakomeza gushyira imbaraga mu kubaka ubukungu bufite umusingi ukomeye. À travers une économie saine qui doit permettre à ceux qui Twite les ku kumenya niba ishoramari rikorwa mu buryo buteguye kandi ko ikiguzi cya serivisi mu bakozi ba leta kigabanuka. l'administration.
imbaraga twashyize mu buhinzi, mu bwirinzi no mu bikorwa remezo by'umwihariko mu kwiyubaka ubwacu bizadufasha kugabanya amafaranga dusabwa ku rugero runini. Ibi byose bizatuma ubukungu bwa Burkina Faso butera imbere ku buryo bugaragara. Byongeye kandi umutungo kamere tuzatangira gukoresha ubwacu uzatuma umusaruro mbumbe w'igihugu GDP wiyongera cyane 2026. Ibi bikazafasha Burkina Faso kwitwa igihugu kiri mu nzira y'iterambere igihe kitari kirekire. Mu rwego rw'umuco dukomeje imbaraga zo gusubira ku ndangagaciro n'imizi yacu. Ni muri ubu buryo gusa dushobora kwiyemeza no guteza imbere igihugu cyacu. Dushyize hamwe uburezi bwa tekinike n'ubw'imyuga hamwe n'indangagaciro zacu z'iwacu ndetse n'ubumenyi gakondo, dushobora guhanga ibishya dushingiye ku byo twari dusanzwe dufite, tukanagabanya gutumiza hanze ibicuruzwa bimwe. Hari ubumenyi bwinshi gakondo busanzwe bufasha gutunganya umusaruro wacu w'ibanze, kongeramo uburyo bwa siyanse kuri ubu bumenyi bizatuma bigira umusaruro munini cyane. De transformer déjà nos matières premières, il suffit d'ajouter de la science pour que cela puisse nous aider. Et la culture fait partie de bityo umuco ni inkingi y'iterambere kandi ugira uruhare rugaragara mu gutera imbere kw'igihugu cyacu. Tuzashyira imbere izi ndangagaciro z'iwacu mu mashuri yacu dutangiriye ku bana bato, kuko umunyaburkina Faso umuntu w'indangagaciro ari igisobanuro cy'indangagaciro twasigiwe n'abakurambere arizo ukuri, ubunyangamugayo, icyubahiro n'urukundo rw'igihugu. Izi ndangagaciro zishobora kandi zigomba kwigishwa binyuze mu muco kuva mu bwana kugira ngo twubake umunyaburkina Faso w'ejo hazaza. Muri 2025 habaye ibikorwa byinshi by'umuco, kandi 2026 hateganyijwe byinshi kurushaho, harimo n'imishinga minini mu rwego rw'umuco. Ibi byose bizashingira ku ndangagaciro zacu gakondo, bikazafasha kurema abaturage bashya ba Burkina Faso bashinze imizi ku mizi yabo bwite, bitandukanye n'ibyashyizweho n'ubukoloni n'ubutegetsi bw'igitugu imperialisme. Umunyaburkina Faso mushya agomba kuba umuntu wirukanye ruswa, ushyira igihugu imbere ya byose. Ni muri ubwo buryo tuzatsinda iterabwoba kandi duteze imbere ubushobozi bwacu bwo gutanga umusaruro, amaherezo tukazaba igihugu gikomeye kandi kiri mu iterambere. Umwaka wa 2025 waranzwe kandi n'iterambere rikomeye mu nganda. Hashinzwe inganda nyinshi cyane cyane zitunganya umusaruro w'ibanze. Izi nganda nyinshi zashyigikiwe na leta binyuze mu kigega cya Burkina Faso gishinzwe iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza hamwe na banki za leta. 2026 uzaba umwaka w'inganda ku rugero runini kurushaho, kuko inganda nshya nyinshi zizatangira gukora. Twatanze inkunga y'imari kubikorera binyuze mu bigo bya leta n'ibigega by'igihugu ku rwego rwo gushyigikira ishingwa ry'inganda zibanda cyane ku gutunganya umusaruro w'ibanze. Twahuje ibigega bitandukanye tubishyira mu bigega bine bikomeye bigamije gushyigikira ba rwiyemezamirimo cyane cyane mu nzego zo gutunganya umusaruro n'ubuhinzi. Izi nzego ni ingenzi cyane kuko ari ingenzi mu gukora no gutunganya ibyo twihingira, ari nabwo dushobora kuba igihugu cy'igihangange. Byongeye kandi urwego rw'ipamba rwahoze rwohereza hanze ipamba idatunganyijwe ruzabona uruganda rwa mbere rwo kuyitunganya. Uru ruganda ruzaba rurangiye mu mwaka wa 2026. Tuzakomeza gushyiraho izindi nganda zitunganya ipamba yacu. Uko bishoboka kose tuzashyiraho inganda zitunganya umusaruro wose w'ibanze dufite. Mu mwaka wa 2026 tuzagenera ibi bigega ingengo y'imari ikomeye mu rwego rwo gushyigikira abantu bose bafite imishinga iteguye neza muri uru rwego. Au niveau des fonds pour aider tous ceux qui ont des projets structurants dans ce domaine. Dans le domaine du sport, mu rwego rwa siporo twakoze ishoramari rikomeye binyuze mu biro by'igihugu bishinzwe imishinga minini hamwe na minisiteri bishinzwe. Stade iri kubakwa Ibobo Dioulasso kandi iteganyijwe kurangira mu ntangiriro za 2026. Mu gihugu hose dufite intego yo gushyiraho ahantu hafasha urubyiruko gukora siporo, kugira ubuzima bwiza no kwirinda ubunebwe. Ibi bigira uruhare mu buzima bw'umubiri n'ubw'ubwenge ndetse no mu musaruro w'urubyiruko rw'igihugu. Cela contribue à la santé physique, mentale
mais également à la productivité de la jeunesse dans notre nation. Nous allons poursuivre les efforts dans ce sens. tuzakomeza izi mbaraga kandi duteze imbere siporo zose zishobora gutezwa imbere muri Burkina Faso, bityo dushimangira ubumwe mu rubyiruko. Faire en sorte que la jeunesse soit en cohésion parfaite. À toutes les équipes qui représentent le Ku makipe yose ahagarariye Burkina Faso mu marushanwa mpuzamahanga, turayifuriza intsinzi nyinshi muri 2026. By'umwihariko turifuriza Etaro kuzatsinda irwanira ibendera ryacu. Nous leur souhaitons plein succès jusqu'à la victoire finale. Camarades combattants, Bagenzi banjye duharanira ubwisanzure, urwego rw'ubutabera ni rumwe mu zo dufite ku mutima cyane. Nta gihugu gishobora gutera imbere mu gihe hari akarengane. l'injustice crée des tensions Akarengane gateza umwuka mubi, et crée. amakimbirane n'umutekano muke mu muryango. Voilà pourquoi nous Niyo mpamvu 2025 twakoze ivugurura ryimbitse by'urwego rw'ubutabera. totalement la justice au cours de l'année 2025. Cette restructuration va se poursuivre. Iri vugurura rizakomeza binyuze mu miterere mishya y'inama nkuru y'ubucamanza, ubu irimo n'abanyamuryango batari abacamanza. Également, nous voulons transformer totalement la manière de faire la justice. Dufite kandi intego yo guhindura mu mizi uko ubutabera butangwa, twinjizamo indangagaciro za gakondo zo gukemura amakimbirane. Twemeje amategeko yemerera kwinjiza ubutabera gakondo, ni ukuvuga uburyo bwa kera bwo gukemura amakimbirane. De prendre des textes pour intégrer donc la justice traditionnelle, c'est-à-dire le mode traditionnel de règlement de nos conflits. Il faut que nous revenions aux sources également. Tugomba no muri urwo rwego gusubira ku mizi yacu. Ntidushobora gutumiza sisiteme y'ubutabera yose uko yakabaye, tukizera ko yazana ubumwe mu muryango. En intégrant donc nos valeurs ancestrales, Dushyize hamwe indangagaciro z'abakurambere n'abantu b'inararibonye mu muryango mu gukemura amakimbirane, twizera ko dushobora gushyiraho urwego rwizewe rw'ubumwe n'ubwiyunge. en 2026, nous allons implémenter Mu mwaka wa 2026 sur le tuzashyira mu bikorwa ku mugaragaro izi nkiko gakondo hirya no hino mu gihugu la plupart kugira ngo zikemure amakimbirane menshi mu mahoro. également, nous avons Mu initié mwaka wa 2025 twanatangiye gahunda yemerera abagororwa kugira uruhare mu kubaka igihugu. participer à la construction du pays. Ce n'était qu'une initiation. En 2026, Iyi yari intangiriro yo kugerageza. 2026 tuzemeza ko abagororwa bose bahabwa amahugurwa yo kwiga indi myuga bibafasha kubona ubumenyi, gutanga umusanzu mu kubaka igihugu no gusubira mu muryango mugari. et c'est rien. Iyi myumvire mishya y'ubutabera ituma nta n'umwe usigara inyuma. Cette nouvelle façon de voir la justice permet à ce que personne ne reste en marche. Tous ceux qui voudront Umuntu wese witeguye gufasha kubaka igihugu azahabwa umwanya, que vous soyez yaba ari hanze cyangwa se afunzwe. ou en détention, Buri wese azahabwa amahirwe yo gutanga umusanzu, kwisubiraho no gusubira mu muryango. revenir dans la société. Les efforts vont se poursuivre au niveau de la justice. Imbaraga zizakomeza kandi mu gushyira mu ikoranabuhanga serivisi z'ubutabera Les usagers kugira ngo abaturage batagomba kujya mu mijyi kujya kureba inkiko cyangwa se gushaka inyandiko, ahubwo bazabasha kubona ubutabera buboneye n'inyandiko zemewe bakoresheje ikoranabuhanga. avoir accès à une justice Ku bijyanye n'ikoranabuhanga muri rusange, document uru ni urwego rufite akamaro gakomeye cyane kuri twe, kuko nta rugamba rufatika rwo kurwanya ruswa rushoboka hatabaye ikoranabuhanga. contre la corruption. Twageze ku ntambwe igaragara, ariko haracyari byinshi byo gukora. Pas énorme, mais beaucoup reste à faire. Nous avons un programme pour les 5 ans à Dufite gahunda y'imyaka 5 igamije kudukura mu cyiciro cy'intege nke tukagera ku rwego rwo kuba icyitegererezo. Déjà, Burkina Faso yabonye serivisi zayo za mbere za centre de données, data center servers, kandi hubakwa data centers nini. des grands data Ibi bizafasha aba engineer bacu guhanga no kwakira program, hosting ingénieurs de n'ibikorwa by'ikoranabuhanga imbere mu gihugu, sans crainte et tutagombye kwishingikiriza ku mbuga z'abanyamahanga tudashobora kugenzura. importons les applications que nous ne maîtrisons pas, mais aujourd'hui, la plupart des services Serivisi nyinshi z'ubuyobozi zimaze gushyirwa mu ikoranabuhanga bitewe n'akazi keza kadasanzwe k'aba engineer bacu b'ikoranabuhanga, bituma abaturage babona serivisi badakoze ingendo zidafite akamaro. vers les services pour forcément avoir accès. De son poste, il peut tranquillement avoir accès à certains services. En plus de tout cela, nous sommes en train de Byongeye mettre en kandi place turi gushyira inzu z'abaturage maison de citoyen, houses of citizens. Imirimo yo kuzubaka ikazatangira muri 2026. beaucoup de chefs-lieux de province, mais également nous irons jusqu'au département pour faire en sorte que quiconque Izi nyubako zizubakwa mu mijyi myinshi y'intara ndetse no ku rwego rw'utugari n'uturere, bigafasha abaturage batamenyereye ibikoresho by'ikoranabuhanga kubona ubufasha mu kugera kuri serivisi za leta binyuze ku mbuga zabugenewe. sur les machines dans ces maisons. Cette digitalisation va se poursuivre et la Uku gushyira imbaraga mu ikoranabuhanga no kuvugurura imikorere y'ubuyobozi bizakomeza mu rwego rwo kurwanya mu buryo bufatika uburiganya n'ihohoterwa rikorwa n'inzego za leta. exister au
sein de l'administration. Chers frères et sœurs, chers parents, bavandimwe babyeyi, muribuka ko mu mwaka wa 2025 twateguye inteko rusange y'imiyoborere y'ubutegetsi bw'intara, État généraux de l'administration territoriale. ces états généraux ont conduit donc à des conclusions que nous Izi nama zageze ku myanzuro isobanutse n'icyerekezo gihamye byaviriyemo ivugururwa ry'amategeko agenga inzego z'ibanze z'ubuyobozi bw'igihugu. Aya mategeko yavuguruwe hagamijwe gushyiraho imiterere mishya y'ubuyobozi bw'igihugu. Nubwo imbibi z'intara zahinduwe, inshingano z'inzego z'ibanze nazo zagomba guhinduka, kuko iterambere ridashobora kuguma mu mijyi gusa, rigomba gutangira mu midugudu. Parce que le développement ne se fera pas uniquement dans les villes. Le développement doit partir des villages. Kugira ngo ibi bigerweho, twashyizeho gahunda ya Local Development Plans PDC Installer des PDS ifite inshingano zisobanutse, zikurikiranwa kandi zigasesengurwa n'abaprefe kugira ngo iterambere ritangirire ku rwego rw'abaturage b'imbere mu gihugu kandi abaturage bose baryitabire. puisse commencer au niveau des villages, impliquer tous les villageois et ils seront notés et évalués en fonction de ce qu'ils vont faire dans les différentes collectivités. C'est ce qui a amené principalement au changement donc de ce code et 2026 sera l'année où nous allons Umwaka wa 2026 uzaba umwaka wo gushyira mu bikorwa ku buryo bugaragara imikorere mishya y'imiyoborere y'ubutaka bw'igihugu. Beaucoup de choses ont évolué en ce sens que Mu rwego rw'ubuyobozi bw'intara habaye impinduka zikomeye. Twagaragaje imikorere idahwitse yatewe n'imicungire mibi no kubura amakuru yuzuye kandi yizewe ku bakozi ba leta. le manque de ressources humaines a fait en sorte Isesengura ryakozwe muri 2025 ryagaragaje ko hari abakozi ba baringa ghost workers n'imyanya yandikwa inshuro ebyiri. fonctionnaires fictifs Imbaraga duherutse gukoresha duha akazi abakozi bashya bizadufasha kohereza abakozi ku rwego rw'intara no kwemeza ko buri mukozi washyizweho akora koko kandi agatanga serivisi ku baturage. des ressources humaines. Iri vugurura rizakomeza kandi rizanajyana no kongera gushyira mu ikoranabuhanga imikorere y'inzego za leta. On va se poursuivre parce que ça doit s'accompagner d'une digitalisation. Du côté de la diplomatie, Mu bijyanye na diplomasi, Burkina Faso iri kurabagirana. Burkina Faso yacanye urumuri kandi uru rumuri rugomba kuguma rwaka iteka. nous rayonnons à travers le monde et notre diplomatie est très Diplomasi yacu irakora kandi igaragara ku rwego mpuzamahanga. certes Hazakorwa amavugurura mu gutunganya uko duhagarariwe mu mahanga à travers le monde. hashingiwe ku mpinduka z'imibereho mpuzamahanga geopolitike. Iyi gahunda yatangiye 2025 kandi izakomeza 2026. Le Burkina Faso est un pays ouvert. Burkina Faso ifunguye amarembo ku bafatanyabikorwa bose b'inyangamugayo bubaha ubusugire, ubwisanzure n'icyubahiro byacu. Notre dignité. Mais le Burkina Faso ne permettra Ariko kandi Burkina Faso ntizigera yemerera igihugu cyose cy'ikinyembaraga kuyitegeka gukora ibyo gishaka. ce qu'elle souhaite. À faire en sorte Aho turi hose tugomba kuba tuzi ko ibendera ryacu rya Burkina Faso rihabwa icyubahiro gikwiye. ceci pour m'adresser Ndahamagarira abanyaburkina Faso baba mu mahanga mbashimira ibikorwa byabo by'ubutwari n'urukundo rw'igihugu bikomeje guteza imbere isura ya Burkina Faso hanze y'igihugu. de continuer à rester Ndabashishikariza gukomeza kuba bakunda igihugu kandi bafite indangagaciro, kuko iyo tuvuga umunyaburkina Faso tugomba guhita dutekereza ku bunyangamugayo n'icyubahiro. que nous voulons au niveau de la diaspora et les encourager à travers Binyuze mu nama nkuru y'abanyaburkina Faso baba mu mahanga, Burkina Faso turahamagarira abadiaspora kugaruka gushora imari mu gihugu cyabo. leur patrie Tuzashyiraho uburyo bwose bukenewe bwo kurinda no kuborohereza ishoramari. pour qu'ils puissent revenir et investir de façon sécurisée. Au niveau confédéral, Ku rwego rwa Confederation, Burkina Faso ikomeje gusoza n'izi nshingano zayo ku myanya dusangiye. Umwaka wa 2025 wadusigiye inshingano ziremereye zo kuyobora icyerekezo cya Confederation. Twemeye uwo mutwaro kandi twemeza gutuma Confederation AES irabagirana ku isi yose kandi tuzubahiriza iryo sezerano. de faire en sorte Tuzakomeza gushimangira ubufatanye n'ubucuti bw'ibihugu byose byubaha ubusugire bwacu, dushyira imbere inyungu z'abaturage aho gushyira imbere inyungu za politike. au niveau politique. Camarades combattants, pour Bagenzi banjye duharanira ubwisanzure, je tenais ndashimira ababigiramo uruhare bose tous les acteurs, qu'ils soient du monde, de l'éducation, mu burezi, de l'agriculture, mu buhinzi, des infrastructures, ibikorwa remezo n'ubukungu, abakozi b'ubuzima nos vaillantes forces combattantes, ndetse n'ingabo zacu z'intwari zirwana ku mbaraga bakoresheje 2025. de continuer Ndashishikariza buri wese gukomeza gutanga byose afite kubw'ibyishimo by'abaturage bacu, ari byo byonyine dushyira imbere. qui communiquent, qui combattent Itumanaho cyangwa se communication rifite uruhare runini mu rugamba rwacu. Ndashimira abantu bose barwanya imperialisme binyuze mu itumanaho, harimo itangazamakuru rya leta n'iryigenga ndetse n'abakoresha imbuga nkoranyambaga mu kugaragaza isura nyakuri ya Burkina Faso. Intambara za imperialisme zitangirira mu itumanaho, kandi mu gihe cy'intambara itumanaho niryo ritandukanye intsinzi n'intsinzwi.
ndashimira kandi abantu bose bafashe umwanya wo kuza muri Burkina Faso baturutse mu mahanga bakirebera ukuri nyakuri bakagushyira ahabona binyuze mu miyoboro yabo bagahinyuza inkuru z'ibinyoma zavugaga ku gihugu cyacu. Pour faire comprendre à ces médias mensongers que ce qu'ils disent de notre patrie est totalement. Mukomereze muri uwo murongo kuko itumanaho ari inkingi ikomeye yo gutsindira urugamba. La communication est un maillon névralgique dans le succès de notre lutte. Les révolutions passées n'ont pas abouti. Nous connaissons les causes. Impinduramatwara abagenzi bacu bagerageje imbere yacu zarapfubye kandi tuzi impamvu. Twebwe tuzaharanira ko impinduramatwara tuzayitsinda ku bw'ibyishimo by'abaturage bacu. Abanyaburkina Faso mu miterere yabo ni abantu bafite umutima w'impinduramatwara. Ndahamagarira buri wese kongera imbaraga kugira ngo uburozi n'ibinyoma bya imperialisme bitagera ku baturage bacu. Ku bagishidikanya ndabakangurira gusubiza amaso inyuma mu myaka ishize bagatekereza ku kuri bakareba ibyakozwe mu myaka 3 hanyuma bakifatanya natwe mu rugendo. Ntidushaka gusiga umuntu n'umwe inyuma, ariko iyo umuntu ahumirije agahitamo kutareba izuba ntitwamuhatira kurireba. Tuzakomeza urugendo kandi tuzakomeza urugamba rwacu. Nous allons évoluer, nous allons continuer, nous allons poursuivre notre lutte. Le Burkina Faso vaincra. Burkina Faso izatsinda, iterabwoba rizatsindwa. Mu myaka 5 isura ya Burkina Faso kizwi uyu munsi izaba yarahindutse burundu mu buryo bwiza. Bien sûr, le changement sera positif et nous devons le faire pour nos enfants. Tugomba kubikora ku bw'abana bacu n'abazadukomokaho. Uru rugamba rurashoboka kandi tugenda turutsinda. Ndahamagarira buri wese kongera imbaraga kugira ngo umwaka 2026 uzabe mwiza kurusha 2025. Burkina Faso ramba, igihugu cyacu ni kirambe, kigenga, gifite icyubahiro, kigororotse kandi gitera imbere. Umwaka mushya muhire wa 2026, igihugu cyangwa urupfu tuzatsinda. Ujye utekereza aho wagana mu gihe ukeneye kwisuzumisha cyangwa gusuzumisha uwawe amarozi y'ubwoko bwose, bwaba ubutegano, ubutamikano, ubutongerano n'imyuka mibi. Ndabizi henshi wagiye byaranze, ariko igihe niki nguhagarika ibyo kwiri gusiragizwa n'ababamamyi bakwizeza ibitangaza bagamije kugucucura utwawe, nkaho utazi muganga gakondo Misamvu uhora akanahoza abugarijwe n'indwara z'akarande. Kwa muganga gakondo Misamvu dutanga umuti wo gufata ibisambo n'abarozi, kugaruza ibyibwe, kwigarurira uwakwanze, uburwayi bwo mu mutwe bufitanye isano no kurogwa n'uruhereko mu myaka. Ubuziranenge bw'imiti yacu bwatumye tugaba amashami mu karere kose ka Afrika y'ibiyaga bigari, duhereye mu bihugu birimo Rwanda, Uburundi, Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo zombi. Kubifuza kuvugana na muganga gakondo Misamvu ni muhamagare munandika ubutumwa bugufi kuri 0793 65 55 41 cyangwa mutwandikire mukoresheje urubuga rwa WhatsApp kuri nimero akamenyetso ko guteranya 25 67 70 49 59 79. By'akarusho ku bari mu mahanga ya kure dukorana na DHL, ikigo cy'Abadage kabuhariwe mu kugeza ibicuruzwa kuri ba nyirabyo, ku buryo imiti yacu nayo ikugeraho mu minsi 3 gusa.